Dufite amaikipe ane. Dufite amaikipe ekipe y'abagabo. Dufite iri mu cyiciro cya mbere byo murabizi. Dufite ikipe y'abakobwa nayo iri mu cyiciro cya mbere murabizi. Dufite n'ingimbi ndetse n'abangavu. Ayo makipe yose ubu ari muri competition arimo arakina imikino. Ibyo ni ukubera iki? Ni ukugira ngo inshingano twiyemeje nk'umuryango wa Rayon Sport ntabwo tuzahorana ikipe imwe gusa, cyane cyane ko dukeneye kubaka tukagira n'aho tuzajya dukura abakinnyi, ndetse n'iby'amategeko ateganya ko ekipe n'ibigiye gukina za competition africaine cyangwa izindi. Amaikipe nk'aya agomba kuba afite amaikipe y'abakobwa ndetse n'amaikipe y'abana bato. Ibyo biganisha kuri development y'umupira w'amaguru muri Rayon Sport, kuko ntushobora kubaka umupira muri Rayon Sport utibanze no kuri development. Gutsindwa bibaho, gutsinda bibaho, kunganya bibaho. Icyangombwa ni ukugumana izo mbaraga zo kurwana kugera ku gikombe. Iyo uri ekipe isanzwe iharanira kugera ku gikombe. Ibyo rero ndanasaba n'imbabazi abafana, kuko ntibishimye, ibyo birumvikana, natwe ubuyobozi ntitwishimye, ariko mbabwira ngo ntari rarenga, kuko shampiyona ni kuruse, ni nka marato. Ntabwo bivuga ko uwagutanze kwirukanka cyangwa uwagusize meterizi ariwe uzayihagera bwa mbere. Ibyo turacyakomeza kurwana kuguma muri kuruse, turakemura ibidakemutse ngo turaza kubigeraho, ariko mbasaba imbabazi ngo bihangane, kuko intsinzi si y'abakinnyi mu kibuga, si y'umutoza, ni iya twese, n'abafana, n'abakinnyi, n'ubuyobozi, n'abatoza. Ibyo rero tuzakomeza dushyire hamwe, ndagenda mbigarukaho, ariko ntibacike intege. Ngira ngo n'izindi turi muri kuruse mwagiye mubona, football shampiyona yacu irakomeye, ntabwo wakwizera kuri butsinde ijana ku ijana. Hari n'izindi zagiye zitsindwa, izindi zikegariza. Ibyo ngibyo reka mvuge ibitureba, turakomeza turwane. Ekipe y'abakobwa mu cyiciro cya mbere nayo twatangiye phase retour, tumaze gukina imikino ibiri ya phase retour. Ku mukino wa mbere twari hari ekipe S do Kigali twasanze mu cyiciro cya mbere, twanganyaga amanota, tunganya n'ibitego. Umukino ari kuduhuza agomba kudetermina ekipe iza mbere muri iyo kurse ya shampiyona. Ku wa gatandatu twashoboye, abakobwa bacu bashoboye kwitwara neza, batsinda AS do Kigali ibitego 2-1. Ubu turi ku mwanya wa mbere, ni nayo ikomeye duhatana cyane. Turizera ko tuzakomeza, turi muri kurse y'igikombe n'abandi tuzahura, ariko turizera gukomeza. Tugiye muri junior, ekipe y'abahungu y'ingimbi murabizi iba i Nyanza, niho ikorera imyitozo n'ihiba, nabo bari mu marushanwa. Muri groupe yayo ubu ni iya mbere, ngira ngo mikino irindwi yatsinzwe umwe, ngira ngo itandatu irayitsinda, ubu ni ya mbere muri gurupe yayo. Abana b'abakobwa bato nabo barakina, turacyaboni bashya, ntibamaze igihe, ariko nabo turacyabubaka. Ibyo byose ni ibigamije kubaka pepiniyeri ya Rayon Sport y'amakipe makuru, kuko mu bibazo twagiye ducamo twagiye turwana no kubaka ekipe irwanira igikombe nk'uko Rayon Sport isanzwe ariko imeze, ikadusaba kugura abakinnyi ndetse muguze benshi, umwaka utaha mukongera mukirukana mukagura.
ibyo byagiye bidukoma mu nkokora ariko tugomba kubikora mu buryo buri parallèle no kuba twashyiraho amakademi tugashyiraho abana amakipe y'abana kugira ngo tujye tugira abo tuzamura ngira ngo niko football yubakeka kuko ntiwahora ugura abakinnyi buri gihe uzajya ugura abari siniya baza gufasha ariko ugire n'abandi uzamura muri make iyo niyo situation uko iteye ubwo tugiye no gutangira igikombe cy'amahoro haba ku bakobwa haba ku bahungu ejo dufite umukino wa mbere na Interfos wari uteganijwe kuzabera mu Bugesera ariko ushobora kuzabera I Nyamirambo saa 12 kumpande zo musigaye tubiganira tugira ngo yenda na Ferwafa ibyemeza ibyemeze ubwo niyo bakonfirme turabimenya ubwo turaba dutangiye rero Coupe d'Europe igikombe cy'amahoro turi nacyo muzi ko umwaka ushize twagitwaye nubi intego ni yayindi turarwana turahatana kuko igikombe cyose gikenerwa mu Rwanda Rayon Sport tuba tugishaka turagihatanira twagiye tugira ibibazo birumvikana mu ma ekipe yayo yose uretse na yacu nahandi ibibazo ntibibura bigenda bibaho ariko igikomeye ni ugushaka ko abantu babishakira umuti murabyibuka dutangira championnat twari dufite umutoza Zerefani waje kugera hagati aradusezera turatandukana ibyo ni uburenganzira bye bwe kontra ihuje abantu cyangwa impande ebyiri abandi rumwe rushobora gusezera cyangwa se rukayihagarika bigeze hagati ibyo nta kibazo kirimo ekipe yakomeje itozwa n'uwari assistant we wade mu gihe cy'amezi abiri n'igice igihe twarimo tugishaka head coach kuko yari assistant twahise dushaka assistant kuko we yakoranaga inshingano ebyiri iza coach assistant n'iza coach principal ibyo nibyo byagiye bivuna cyangwa se bitugora ingorane kuko tutari twakabonye umutoza ibyo twaratinze impamvu ni nyinshi gutinda hari kumenya the right person umuntu ushaka ngo aza gufashe gutoza akugeze ku nshingano kumurambagiza ntibyoroha no kumubona icyo ni kimwe no kuzumvikana kuri terms and conditions zo muri kontra z'imikorere ndetse na kenshi ugasanga n'ubushobozi uwo washimye hari ubushobozi agusaba udafite ibyo rero ntiwajya kwirarira ngo wemere umuntu ibyo utazabona ibyo byagiye bituma coach principal ataza vuba cyangwa tudamurokirita vuba ariko ubu turimo turabifinaliza ku buryo twizera ko muri iki cyumweru kijya gushyira head coach yaje yatangiye akazi hanyuma wade agakomeza inshingano ze za assistant coach ibyo kugira ngo tunategure igikombe cy'amahoro umukoach w'abazamu yari ahari mu minsi ishize tuza kumvikana gutandukana ibyo nabyo ni ibisanzwe twaratandukanye turimo turashaka undi arimo turimo abo turimo tuganira hagataho coach w'abazamu wa ekipe y'abakobwa niwe wafashaga ariko nundi nawe muri iki cyumweru turizera abo twaganiriye gufata icyemezo nabo bakaza ko ekipe y'abahungu ikagira umutoza w'abazamu
hari abakinnyi bari bamaze igihe badahari Ogera Tamare Bal bagiye mu vacances mu biruhuko ariko ntibagarukira ku gihe nabo nabo bamaze igihe batiyantirana hamwe n'abandi ariko mu kanya information bampaye nuko Ogera Tamare bageze i Kigali bakaza gukomezanya n'abandi abo nabo nk'abakinnyi ngende ndwaho twajyaga du babaga muri ekipi ibanza kuba batari bahari kuri match ize byose ni ibibazo bibaho muri management y'abakinnyi ya ekipe cyane cyane wagiye ubihuza na manda yanjye cyangwa ya komite twaje muri Rayon Sport 2020 mu kwezi kwa 10 tariki 20 ngira ngo hari covid ibibazo bya covid icyo gihe na Rayon Sport ntabwo yari mu bihe byayo nkandi makipe yose ajya agera mu bihe bigoranye aho ntibyari byoroshye byasabaga komite hari gukora kugerageza kuko umuryango wa Rayon Sport uravuga Rayon Sport Football Club Football Club cyo ni igice kimwe cy'umuryango wa Rayon Sport hari umuryango ugizwe n'abantu banyamuryango abo nabo ni ikintu twirengagiza twagombye kubanza kureba organisation y'umuryango hari gushaka amikoro ibyo njya mbivuga kuko urashimuta nibura tubasanze ahangaha turahari mutwakiriye aha c'est très bien hari byinshi byo gukorwa muri ibyo bibazo Tapi Vert wavugaga nta so n'ingengera zo kubivuga umwaka wa mbere twabaye aba karindwi la réalité nuko tutari kuba aba mbere ko ntibyashobokaga iyo ngibyo nta soni biteye we have to understand situation zibaho bwa kabiri tuba bakane yes barabo ngabo umwanya baru ya gatatu tugenda hari ibyo twubaka buhoro buhoro mwaka wa gatatu tuba ba gatatu ngira ngo ekipe za mbere ziturusha amanota abiri abiri murabyibuka dutwara igikombe cy'amahoro dutwara super cup amakipe yari yaratunaniye twajyaga dutsinda turatangira turayatsinda yovuga ngo ibyo ni umwaka ushize nge simbibona mo ikintu kiri negatifu nge mbona mu kintu cyo kuva mu bihe byari bikomeye buhoro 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 abantu bakazamuka bakabageze ukurikira imipira kundusha Arsenal iheruka igikombe ryayo tizan example yenda eh harya mino ejo bundi cya championa iwabo eh bibiri na kane so ni ukuvuga ngo ubuzima ibibazo ikipe ishobora guca mu bibazo natwe Rayon Sport yabikiye nta butinya kubivuga n'izindi zirimo zirabicamo igikomeye cyane yenda wowe nk'umunyamakuru wabishakira amakuru wishakira iki wumve ikipe kuko niyitanga amakuru niyigira gute ariko burya hari ibindi byinshi biba byubakika mwifuza kubakika ega Tapi Vert kuri yewe irubakika irategura ntabwo Tapi Vert iza ngo nuko Rayon Sport ifite amateka y'imyaka 40 nigera mu bibazo irategurwa nubu ntabwo turacika intege turacyari muri kuruse turacyakina igikombe cyamo ntituragitangira e championa aho tugeze ya mbere n'ibiturusha amanota atandatu cyangwa niba za 9 hari gihe yaturushije 10 nangahe ibyo bibaho twe turacyakina ibibazo byavuka
nibyavuka mu makipe nkandi yose kuba wamara meza bitarabona head coach ibyo byashoboka ikibazo nuko utamushaka ukabikora nkana kuko iyo nya ntago uba wubaka ariko niba subwa mbere twumvise assistant wa equipe yaba akora akazi mu gihe kingana gitya mu gihe bagishaka solution urete no mutoza wa equipe nahandi kuvuga ngo uyu muntu ari muri interim aracyakora mu gihe bagitegereje kuzana uyu ibyo nta gitangaza kirimo birumvikana ugomba no kwitonda cyane cyane ko twari tugize experience z'aba coach uwo muzanye wa mbere mu mara ngiye gito arongera aragiye kuko shwa ni ikindi ubushobozi ni ikindi ibyo nabyo sinatinya kubikubwira niba kwezi kwa mbere no kwa kabiri nta bishoboraga kubera finance ubu nka bishoboye sinatinya kubikubwira erega Rayon Sports n'amafaranga dukura mu ngo dukura ha tugerageza hari izindi zifite bije za leta zizizanira ngo nimwakire miliyari mukoreshe tuzaba handi uraseka ibyo nibyo yes ubuse nigeranye n'izo ngizo turimo turarwana urashaka kumfatanya ibikorwa ukagerageza ugashakisha ukabwira abanyamuryango nimuzane muzane twubake ugashaka undi ubwo se urumva ahubwo Rayon Sports yaramabuye yaramabuye niba igikompeta igahatana n'ikipe zifite amafaranga miliyoni leta ibangwa ntimwakira amafaranga ya leta twe tugashakisha mu bantu tukaba tugihatana ntaho twaramabuye ntanashimira n'abanyamuryango ntabwo dutinya kubivuga ibyo bibazo rero uvuga ntayinze no kujya muri byinshi byanashoboka no byanaturuka no mu bushobozi buke byose byashoboka icyangombwa ni iki nuko abantu bwacu tugomba kubanza kumvikana kwa ikipe ni yacu tukubaka structure tukubaka ubumwe tugatekereza tugashaka aho twakura amafaranga azubaka ikipe natwe bazaduha ayo abandi maze noneho bazatugaya aho ngaho natwe leta kamisubiremo natwe ratini duhe miliyari nk'uko abandi maze zatubaze umusaruro niba bidukorera ese ubundi kubera ikipe atayadu ntituri abana banywa ikima n'abandi kuki batayadu wansobanurira ubundi ukuntu amakipe yose akora kuri budget ya leta bati nimwakire Rayon Sports ukajya gukura mu rugo ukajya kwambura turi muzane kubera iki natwe turi ekipe nk'izindi turimo turasura guhinga urambaza ibyo bibazo tutafere normal urabimbaza ibyinshi bituruka no ku bushobozi igikombe twakiniye umwaka ushize nka bitandatu cyangwa bine byagiye muri Rayon Sports ariko iyo muvuze ngo tapive yarapfuye nibyo izi situation zibaho ntabwo nk'umwaka ushize muribuka ibyishimo Rayon Sports yatanze twatwaye igikombe cy'amahoro twara super cup twari igikombe cya arnaiterambere abakobwa twara championat cyiciro cya kabiri ako kazi k'igikombe bine ugira ngo karoroshye so inkumva rero ubu turi muri championat turakora ibishoboka turayikina turi mu gikombe cy'amahoro turakina iyo ngize imana nkavuga ngo ubu nahembye aba staff aba kini nacyo ni ikintu gikomeye uharu naba nange ndabasaba umusaruro n'abahembye haru basaba umusaruro nibura batanahembye oya ntago mbaseka Jean Luc mbabarire inkoni kubise mu cyewe yirenza urugo ntabwo naseka kuko nange nzi ikibazo nshaka kuguha example yes hari bagenzi bacu unfortunately ko natwe byatubayeho bishobora no kutubaho ugasaba umukinnyi gukina
umufite amezi abiri atatu nta gahinda birababaje ariko iyo ni situation natwe twabayemo twajyamo noneho twe turabasaba gutsinda ibintu byose bana bimuhaye twatwaye na prime ku kibuga twongera tukayigaru ikimpangayikishije nuko rangiza iyo ndimo ibindi abantoye banyirereye sport sinzi niba banashimye ibyo mbakorera nibasanga narabakoreye bakansaba gutora nako gusubira kwiyamamaza nanjye ngasanga mbifite uyu mwanya nzaza nibambwira bati warakoze urakoze cyane imyaka ine reka dushaka undi nzababwira ngo murakoze cyane imana ibaho umugisha ibyo ntakoze muzabimbabarire niko nari nshoweye nuko bizagenda muri Rayon Sport bihuze na incident yabaye kuri match ejobundi uwo esi waruvuze twari turi kumwe umufana ashaka kuza kudukubita kuko abari bafite akaboko muri Rayon Sport bazana abakinnyi bakariramo icyo bitaga injawuro icyo nagisanzemo iyo jambo banza ntari nanarize aho dushyira ibintu ku murongo dukora ibintu abari bafite akaboko n'ababanaga minjaburo birabababaza abo ubu bari muri gahunda no mu byabo bishaka gusubiza Rayon Sport aho yari amanama arabera ragarete amanama arabera kwa kamari tamutamu amanama arabera yahe yo gushaka kuza gukubita president Jean Fidèle wa Rayon Sport na Patrick ngo nuko dutsinzwe mu kibuga ushake kuza cyane na kane murayibuka ngo indege yaraguye bica abatutsi barenga miliyoni none ngo kongo Rayon Sport ngo turatsinzwe bakazamuka kuza kuri Jean Fidèle na SD ngo badukubite muri stade muri VIP hazagire iyo bahansa ngo bankubite navaho njya muri police kuvuga ngo nakoze ibikwera self defense cyangwa provocation ariko nkubise wahavuje muri moruge moruge murayize ngo butera hamwe bugarutse muri stade ngo ukubita abantu ngo kwera ko ikipe itsinzwe akajagari u Rwanda leta on changer icyo cyumva abanyamakuru makabyobagagiza aho gufata ikintu uvuga ngo ariko ibi ni ibiki ça n'est pas possible mwebwe bantu uyu ni umupira kaje kwishima mudufashe tugiragire mukogayiza nisho wakabite turi abanyarwanda ekipe ko yatsindwa abantu bose tubakira hanicara tuva mu gitondo kugera ryari tukaganira ku bibazo dukiye muri iki tujye muri iki umuntu acyafite mu mutwe ngo ese waza kunkubitisha icyo waza n'umupanga waza na ndabindi ni biki nta mpongano y'umwanzi wazana iki waza kunkubita iki ngo ikipe iratsinzwe ngo tujye gukubita Rayon Sport turarari joro dukora sosiyete dukorera abantu buriya abafana ba pere ni itsindwa bazazamuka bagiye gufata koloneli ishari bamukubite abagore bazazamuka bafate haji bakubite cyangwa bakeneze iyo mico tudashobora bazahaze utwo rero abo ni babandi ibyo byose baraho niyo bashaka kuza muri Rayon Sport ni mu kwa 10 n'ibihangane nibategure projet icyo bazasobanurira abareyo bazi byamamaze babatore bajye ku buyobozi ariko kongera gushaka gucama abantu bice gushaka ku gusubiza Rayon Sport ntabwo bizashoboka
ibyo bitwaza Patrick niye president Patrick yaje imyaka 2 cyangwa umwaka n'igice mpari bazabimbaze bashaka gukubita SG wa Rayon Sports mu Rwanda iki gihe muri stade y'uru Rwanda kurakubita Patrick ngo Patrick turatsinzwe kurakubita Patrick sawa Rayon Sports muze mukubite Jean Président Jean Fideli na SG turatsinzwe Rayon Sports yacu iragiye igiye he irapfuye uzapfa mbere ya Rayon Sports ngo bajye guhohotera abandi bafana ngo bajye guhohotera abantu bigendera ngo bajye guhohotera ngo kuko batsinzwe batera imodoka amabuye inzego z'umutekano zirahari ariko bigwa mu mutego ngo bazafata imyanda ngo bashyire amacupa ngo batere ngo bamene imodoka ya Jean Fidèle birahure abantu bakicara baka hano dufite amavideo bagiye bohererezanya ikipe yagiye duhaguruke duhagarare ababikora so abafana bareke kugwa mu mutego wabashuka barabashora ntibazabakura uzakora ikosa agasagara urundi agasagara umufana azabihanirwa abareyo turangwa mbere yuko tubabareyo turi abanyarwanda tugira values z'abanyarwanda kubahana tukaza muri sport no kwidagadura tukaza umupira w'amaguru bivuga ngo tuha amategeko y'iki gihugu uwumva Rayon Sports itamushimishije nayisezere mu yigende nibyo byakoroha aho kugira ngo uzaze kubita umuntu cyangwa gutera umuntu ngo imyanda kuko bakubeshye bariya please kubahana abareyo dukora umuganda twubaka igihugu abareyo turahaguruka tukajya kubakira abatishoboye njye byo bituranga abareyo turafashanya hagati yacu abareyo turakontribua kuri sport abareyo dukunda bagenzi bacu mu yandi makipe tugahiga ubutware tugakina tugatsinda tugatsindwa abareyo on contribue kuri development y'igihugu Cédric Hamis niye president wa Rayon Sports sinigeze mvugana na Cédric Hamis ahubwo nubanza ntamwibuka tunabese ntamumenya nuko kera kiri umukino w'ubusinzi kuko hashize igihe ntabwo nigeze ubwanjye haba telefone haba iki ntabwo tize tuvugana ariko hari abantu bamuvugaga bati kuri telefone ese Cédric Hamis ntitwamuzana ese akina kuri kangahe harya bakanyibutsa ese amaze igihe kingana iki adakina so ku buryo abantu bamuganiriyeho ariko we ku giti cye nta biganiro twagiranye pa president ndetse na SG habyo bagiranye Abedi mbere tugishaka twatekereje Abedi na mara mugenzi we muri APR ninde picu twarabatekereje ndetse icyo gihe twari ready gutanga miliyoni 60 niho 30 niho twari tugeze mu biganiro ibyo byo twarabikoze baranga bashakaga 80 ntabwo twari tuyafite noneho bigeraho picu agira shoye mu yindi ekipe hasigara Abedi Abedi turaganira we kuri 30 umwagenti we Arno turabyemera tumuherereza itike y'indege faranga yacu nubwo barayatwaye miliyoni agomba kuza tukicara tugakonkriwa twananiranwa yenda hari icyo buryo hariye muvikana muri kure ariko yazakongeraho utakongeraho utu mukitara mukaganira yaje yafite lettre d'invitation yacu na tike y'indege azajya mu yindi kipe hari abansetse ngo sinagiye ku kibuga ninjoro ngo njye kumwakira ndavuga ngo hari ntambara ntarwanizo ngizi uko ayi bintu biri niba ngo hari lettre d'invitation kakore itike ngo ino tuganire n'iminanya n'ubwire ntabwo tumvikanye ngiye handi amafaranga yanyu mwampaye nzayagwa tutafe normal ntabwo tuzashyigikira
ibintu byo mu mpira wacu kwiba ndakwambura ndagira gute ibintu ntawo tuzagera ibyo rero niko byageze icyo bavugaga rero iyo shwa twari twayikoze kuri abedi twari tumuzi nk'umukinnyi hano mu bushobozi bwacu twumvaga twamugura maybe niyaza 30 zikarengaho yahageze twashoboraga kumvikana ariko ntibyamunze bidakunze rero hari igihe imibare gupfana cyangwa se ukihutira gushaka izindi solution yenda buriya iyo muri nko kuri radio mugakora analyse hariye mubyumva mutyo ariko wakuzana ngo itara mu gufata ibyemezo uhangane nabyo urebe abenshi mushobora kuba mwaragiye mu banama managers za mu equipe mufite notion muri ibyo imibare ikaza ikakubana yindi kandi ugomba gufata ibyemezo noneho nubushobozi butari bwinshi hari igihe wiro turuva na yayandi wayakozemo ukishyura umutoza fifi giye kugufungira imibare ikabira pfuye ukabikora ukundi mpavuga rero ngo ibyo ko kiba bityo ni bwa bushobozi buke nagiye mubwira ngenda ngana kuri directeur technique c'est tout à fait normal koko Jean Fidel ndi president ariko ntabwo ndi expert mu kugura abakinnyi tout à fait normal ntabwo nzakubwira ngo nige tout à fait normal icyo nkora twese turahuza muri notion nge mfite ngenda ngira abantu bakaza nibikaza nibi tukareba ibishoboka tukabihuza n'ibindi byinshi ukabihuza na finance ukabihuza nibikabihuza ukareba ariko nk'ubu reka sindamenya ibyo nakubwiye ikibazo bambajije umwaka utaha ndamutse ndi muri Rayon Sport kaba dufite directeur technique kuko apana babandi babareyo baza ngo baze umupira bakuzanire directeur technique umwe akazi ke ufite bureau nkuko dushaka kumutoza akaza directeur technique ufite CV ye qualifié uzi kuzimpano z'abana uginyanza gasura abo bana kareba directeur technique wicara akajya inama akanakurikirana n'abatoza ibyo byose ibitwe twivura gutamo tutanametriza cyane cyangwa se kubera gukora akazi kuko uhari hakaba département ibishinzwe nkuko dufite département ya finance département ya communication département hakaba directeur technique umwaka utaha simbizi kiyo imana irezeriva muri sinenzi ko nzaza muri leyo reka tuvuge ko nongiye mu yindi manda ikintu cyambere naharanira ya directeur technique nibyo nakubwiraga umuntu agenda yuba ibindi ugenda ugirutya uruguta ukagira gutya bugacya bukira ukagira gutya ugafata ibyemezo bimwe udafite tout à fait normal iyo ntago nzabyikondana kuvuga ngo no mese komusa muri situation izi nizi nizi nuko byagendaga nari kubigirana so ariko icyo waruvuze cya directeur technique cyo kize mafta kuko niba Rayon Sport ahigeze igomba kugira ifite izi department zose marketing niki n'umuryango munini entreprise nini ekipe nkizo ni nazo zigeneratinga amafaranga ugomba kureba rero none umuntu uri mu mwanya we ufasha so urumva rero ko icyo ndagihije kuba ntarabikoze namuhemba iki kuko rifa no gushaka umuntu uzaga akora akazi ke yumva ata kuca amafaranga menshi ariko hari n'abadufite bagenzi bacu babareyo yaza akakugira inama ariko ari nuza afite agenda ebyiri hari ibyahije akakugira inama ariko afite utundi tuntu umupira wacu murawuzi nikuteye ya ariko hari n'abandi bazima aza akakugira inama ukayishyira mu bikorwa akakugira inama ukumva ke agamije kubaka turimo turubaka c'est très bien ukarwana nibyo ukarwana nibyo aha namubwira ngo azabintwari ntwari ni ukuvuga iki si ubutwari bundi Rayon Sport ni institution nk'izindi sibyo ariko isaba kumyangamugayo. Kubera iki?
principal donc mumbabarire nimbivuga umupira wacu harimo ibintu bishingiye kunda byinshi mumbabarire muba preza twebwe muba ndanande nane matoza nehehe no munzu zicawe muziyoborerwamo I'm so sorry ntabwo nzakomeshoning ariko imyaka itatu n'igice maze tubana cyo tubizi hena babyuka batunzwe n'icyo avuga umupira kuva mu gitondo kugera ninjoro umupira kugira ngo abone ikimutunga abikoze mu buryo bw'akazi ngurisha abakinnyi tafe normal ariko ari abandi bibaho bitari byo kibita MBA maraki no kuvuga Rayon Sports rero cyame no kumva ko ndayitangira nyikorere kuko na waza yaba yabyemeje so kuza ngo yitwe president yitwe please nibuje uje mu mupira uje kubaka institution nka Rayon Sports ishobora kwinjiza miliyoni magana ikanasohora miliyoni magana waza uvuga ngo ikitwa ifaranga rya Rayon Sports si iryanjye nzarya ikimana yampaye ariko kuko ayinjira arasohoka tuba dusinya asohoka icyo ni kimwe cya kabiri ukavuga ariko Rayon Sports itanga ibyishimo Rayon Sports ni selo football ikeneye kubakwa ikeneye kuzamuka ngomba gukora mu buryo buri professional perezida ntabwo ujya kwivanga mu mafaranga muricara mukagena ikizakora mugafata icyemezo mukabyumvikanaho twebwe bishinzwe tubyumvikanyeho sinya usohora amafaranga impaya nayo nshyira hano ngere bigenze uku ubwo ntabwo ari siporo wayikorera wawiba ikindi ni ukugira esprit yo kubaka twese isi turimo hari by'abandi batwubakiye niba ukunda Barcelona ukunda Real hari aba yavunnye u Rwanda igihugu cyacu turimo twicaye turimo hano tuganira habo rwavunnye hanabo ruvuna ifo ha mu gifaransa de sacrifice kwitangira abantu nta yindi nyungu no kwitangira abantu yagera ku kigeri zahemba perezida I have no problem bamuha salaire ibyo ni ibyo ariko kwitangira ikorera abantu abareyo tujya tuvuga miliyoni izi n'izi mu gihugu abana kandi ugahananira ko ikintu ubaka cyubaka kigakura kikakuvuna igihe cyagera nayo mpamvu kuba ngo wategeka imyaka umunani Rayon Sports ntabwo byaba byoroshye kuko keretse utayikorera yenda uza muri mwenje gusinya ukagenda ariko wicaye ugafata umwanya wawe ngo reka dukore reka tuyubake reka tugire kuko c'est une institution nini kandi igendera ku marangamutima y'abantu ifoto y'umwana w'umusore wariraga mwana yibonye niba ndi perezida wa Rayon Sports nkabona iriya foto y'uriya muntu bigapasi na perezida ntacyo nabamaze